Tanga kamera y'abandi. Wabonye ntwara kamera Mwantwariye kamera. Nawe utanga kamera y'abandi. Ngufashe tankwiye. Watanze kamera y'abandi si ubundi uri mu biki? Njyewe wiboneye. Njye ntabwo nkwiboneye. Mani nzibaho nawe nahita nkwica. Njye uragira ngo bazanshinze ubujura. None Igihe se cyose ko ngiye wari muri usanga filime ugenda hari ikintu na kimwe cyari udasezeye, cyakabura. ni iki gitumye wifata ukagenda udasezeye? Ndabona muraturamye mwese nyine, muratuje, nta n'umwe bifite icyo bibwiye kuba muri kubona ko dufite kamera imwe gusa. Icyo warenzaho nk'ikindi Koko ngo wagira ute? Gusa utekereje rero igihe tumaranye dukorana, ubu watekereza ko ari ubu si unayiba nkayijyana hehe? Si unayikoresha? Niyo batangiye kwivugisha. Kevin, nawe ni izina ry'Imana, nta kintu kibi nawe ubwo nta muntu n'umwe, mbibabwire, nta muntu n'umwe uri busohoka ahangaha, nta kintu na kimwe cyongera gukorwa. Shooting ihagarike, ikamera y'abandi banzi iboneke. Ubwo navuga iki? Nababwira iki? Noneho mwabonye ko niyo bibye atari iyanjye. Nakunze gukina filime ariko njyewe nagusha wenda niyo nshinze ikindi, ariko kamera si ubwo kamera nayimaze iki? Igihe mwahereye muvuga ubusa ngo kamera wayimaze iki, wayimaze iki se? Kamera ntabwo umuntu ayigurisha. Ariko ibyo bintu baba muri kwivugishwa ni iki? Ngewe mumbabarire, mama agahenge, mama agahenge pe. Ngewe icyo mpfa ni uko nzi ko iyo kamera igomba kuboneka, igomba. Ahantu habaye kira sinzi ko shoot yarangiye, dutahe mashyi, mutahe. Wibwira ubusa. Ese mwabaye iki ko mbona mwashaririye? Njye ndihagiye, ubwo iziwanyu ziba zibabikanye sha. Uzi ko buriya bya bintu bisiriye koko? Uzi ko ushaka kuba ibyo mwavugaga byari ukuri? Ibikize? Wowe uri guseka mbese Mva nkubwire njyewe mama, mva nkubwire njyewe, kugira ngo umvane muri filime, mani njyewe nagusabye gukina filime mbishaka. Njyewe rero ntabwo nakomeza. Vuge, niba ikintu ntiwumva se? kibuze, niba ikintu kibuze, aho kugira ngo ngende munshinze ubujura. Ese ni igiki cyabuze muri? Ntabwo ndi umujura. Ubu se cyabuze ntacyo uzajya tukigusobanurira. None se njye nari nzi ko ugiye no kuvuga ko ariwe wayitwaye, niba ugiye gusaba imbabazi. Oya. Kamera yawe yibazaga Ines, njyewe namubonye ayitwara. Ngo nguki? Ni ukuri ko Imana njyewe kugira ngo mama nshinze ubujura, njyewe nigomba kubivuga. Ntabwo noneho ndaho. Reka namubwira nyine, wiseka, nta gisekeje gihari. Urabona bisekeje? Guseka icyo turetse kubeshya. Ubu utegereje ko nguhamagaye, utegereje ko ntumye umwana ngo bakubwire ugaruke, ari uko nari nyebeye ko wari ugiye. Ese ubundi yaragiye twese tudatahanye nawe ra? Urifata uragenda Ese usiga abandi mureke bari. mbabaze, nese kuba mungaruye nibyo bintu mwari Ubu mumpamagaye? yaratadusobanurira, dusobanurire byagenze bite? Twari nyine. Jeni, ndakwiyana. Mani adusize. Se reka asobanure, reka kuvuga ubusa, ko numva utagiye kubivuga. Ni kazibe hariya. Mani adusize hariya, twari tukiri kurya, aravuga ngo aratashye. Noneho nari nje kwicomokorera telefone, nayicometse ahangaha, nsanga ari gucomo afashe kamera ayicomokoye ahantu Siraje yari yayishyize, kuko zari ziteretse zose hano muri salo. Arayicomokora, mbona ashyize ikintu muri envelope. Nawe se utwaye iki ko wazanye igikapu? Ibyo aho ngaho muri envelope utwayemo iki? Arambwira se ngo ibyo birakureba. Ese Arambwira se ngo ibyo akeneye birakureba. Twumvikane, iriya kamera murabizi. No. Mumbabare twe kugira ibintu intambara. Iriya kamera, iriya kamera urabizi ntabwo ari iyanjye, ibyo ni ibintu uzi. Tanga kamera y'abandi. Imana, ni ukuri ko Imana ntabwo nigeze ntwara kamera. Ni Ni izina ry'Imana yo mu ijuru. Kandi wiboneye. Mbure mama wanjye, ntabwo nigeze ntwara kamera yo kuri iyi set. Ariko Jeni, gucyura umwana mubi. Hoya, ntabwo ndi umwana mubi. Nyine gucyura umwana mubi, wambonye ntwara kamera? Noneho muri Njyewe make tuve ko jye nari uburana njyewe ndi umutindi ku buryo najya kwiba kamera? Rwose envelope wari uzanye ko bakugaruye uyishyize he? Ariko se abantu Envelope wari utwaye kumbwe ko bitande uyisize he? Iyo bari abantu bajya babona Mani umuntu tanga kamera yitonze, y'abandi ngeze. Bakabona umuntu acecetse. Si mu rugo bo Ufite babyumva amabi gute yirakaza bumvisha kurushaho. ngo nibye kamera kuri se? Cyangwa se ngiye kubeshya nyine, urantunguye mu buzima. Ni ukuri ko Imana njyewe Jeni arambeshye nta Njyewe nabanje no Njyewe uri gutekereza umwana njyewe mubi. mbanje no gutekereza ko ari Jane wayitwaye, kuko mba Mani mbona tanga ariko kamera y'abandi mani. Ndayitanga si wambonye, ndayitanga. Mani Agnes, tanga mbabarira. kamera y'abandi. Kurwanya kwanyu ntacyo biri Nta bumve. dushaka. Njyewe mumbabarire, nta muntu n'umwe uri busohoke hano. Tubyumvikaneho, iby'amarira ntabyo nkeneye. Kamera igura miliyoni 3. Iyo ngegera y'umukobwa. Mureke kuzana ibintu by'ubugoryi, Imana. Ngesohotse akamwe, ntabwo mwari murimo kundeba nsohoka. Hari umuntu mbonye nsohokana kamera? Ariko Ade, Hari umuntu mbonye nsohokana kamera? Nose ubundi kuki twasohoka? Ntabwo dutahana, kuki wari dusura? Reka nkubwire, Ade. Ese ubu amvirope Yasiye ko amasanga muvuga ngo se terangiye, nari maze kurya nigendeye, nk'umumagaye kugarura ngo nze gukora iki? Muceceke mbabwire. Sha Jenny, cyo cyabaza Jenny. Uretse Mani nzibaho, utanga Reka kamera reka y'abantu. Nose ubu igihe umuntu Agira imbaraga amariye nk'amahoro. Noneho Utanga buriya kamera hari y'abandi. ibintu ubonye, buriya ba ntabwo nta makuru ufite. Mwabajije ko na ba Beni bose ntabwo bari bari hano, mwababajije. Wacecetse. Ntabwo nsohokera kuri geti nkagira Agnes, nta gahenge. Jyewe reka nkwibwirire ibintu niboneye. Nabonye usohoka ufite amvirope, ntekereza ko ari n'imyenda yawe Babegeye n'ibindi. Wambonye mvugisha Usohoka ukuri. ufite amvirope Abifashiye hano. Mvugisha ukuri kw'Imana yo mu ijuru ko wambonye. Ni ukubabona Barubwiye rwose. Niba urareba ukarebana. Nose hari uwundi muntu wasohotse hano? Usohotse usohokana amvirope, noneho ngenda baje no kugira ngo ni imyenda, kuko urabivuze. Noneho ikintu gitangaje Kandi yari afite ni n'igikapu. uburyo ari no mu guhakana ko atigeze abisohokana. Ngiye nsohokana Nose ubundi kamera. ubishyize he? Kabiri kangahe se niba kamera kuri se? Abandi bose bakinnye kare Icyo baragenda. kintu ni ubwa mbere kibaye kuri tele. Abandi bose bakinnye kare baragenda. Nta nubwo nari twabwiriza. Tugiye muri pause, niwe muntu usohotse bwa mbere. Byanunguye pe. Ahubwo Agnes, uvugisha ukuri. Nizeraga Vugisha ariwe ukuri. muntu nari nsigaranye, ariwe muntu natekereza ko ariwe muntu muzima muri team nari mfite. Mbashije kumirwa. None birangiye unyibye kamera koko. Urumva urubwa warusize. Ngewe mbabaro, tubwire rero ko tugutumyeho umwana na mvirope, nanjye nabonye uyijyana. Ni ukuri ko Imana nta kamera natwaye, kandi je uri umwana mugihe nta nubwo nabanaga nawe nzi ko ari Mani, ntabwo ndi umwana mubi, tanga kamera Ziba, y'abandi. ziba, wambonye njye ntwara kamera sohoka. Mwantwariye kamera. Nawe utanga kamera y'abandi. Ngufashe tambwira. Watanze kamera y'abandi se ubundi uri mu biki? Reka nkubwire, hano ntabwo ari Jenny gusa uri kugushinja. Niba ufite n'ibibazo by'umwana Kenshi wawe, wambonye. Nakubonye nyine. Niba ufite n'ibibazo by'umwana wawe akaba ari kwa muganga, ubu twese Erega ntabwo kejo bundi napfushije koroshya mukecuru, ibintu, ntabwo koroshya. Baneranyije amafaranga kugira ngo nk'umuntu uri muri team nkajya Yego, kumushyingura. ntabwo- Wowe iyo ubivuga twari ufite kubona ibibazo, kumushyingurira amafaranga. twaguteranya. Agene, njye nta kintu Akantu mupfana, nta k'ingegera kibazo gusa. mfitanye nawe. Uzi ko uri kwanduza abandi. Suzi ko nagukundaga, mbabarira we Ntabwo kwica. wankundaga. Ubaye unkunda ntabwo waba uri kubabwira ngo njye natwaye kamera. Reba Wambonye. ye, reba ye, reba ye. Nasohokanye amvirope, wambonye. Yigaru, njyewe wiboneye. Yesu. Njye ntabwo nkwiboneye, mani nzibaho nawe nahita nkwica. Ako siko Njye atari uragira ngo bazanshinze ubujura? None Buri se gihe Agnes, cyose ko ngiye wari muri usanzwe filime, ugenda hari ikintu na kimwe cyari udusezeye, cyakabura. ni iki gitumye wifata ukagenda udasezeye mu bintu bimushinja? Kevin, ni iki gitumye yifata akagenda Ko udasezeye? dutahana, kubera icyo wari unsize utambwiye. Njye nana nawe iyi shyano ubu wowe kutayigana. Ishyano ni wowe. Wowe kutayigana. Wajyagera we ikintu Ntabwo mwamanuka. Turamanukana tugafata moto, buri wese akagenda. Watanze kamera y'abandi. Njyewe reka mbabwize ukuri, aya magambo, iyi nduru muri kuvuza ntabwo iri bubyare kamera y'abandi. Agine, okay, ubwo turahamagara inzego z'umutekano. Bahamagare, njye nta kintu nishinja. Urumva? Kuko uzi ko wamaye ufite aho Ikindi wayibitse. cya kabiri, ntanayibitse. None ntabwo Mani ndi yahoze umutindi, abivuga kare. urumva? Yahoze abivuga kare na Nubwo mama Niyori ntabwo bari hano. Yahoze abivuga kare na mama Niyori bari hano, Avuga avuga yuko umwana we ari kwa muganga akeneye Ziba amafaranga. umwana agiye kwa muganga, we waramubyaye ku buryo njye waza kumuganga Reka wanjye. reka, wangegera, ahubwo niwe mujura, wangegera ni wowe, ingegera ni wowe, ntunyita ingegera, urukumva kaje ke ngaramamaraga iki? Mu buzima uranga. Ngenda kwiboneye yipakira hano, Siraji ntabwo yarazisize hano ari ebyiri, zagaragaye imwe. Ibyo wigira Ninde byose. mwizerwa muri iyi? Ibyo yigira byose. Tanga kamera y'abandi kuri kaririza se kiriza ibiki? Se, ubu nawe Natanga kamera y'abandi. Njyewe basigaye rero ntabwo tukiri mu bintu. Yimubaze. Kuko tumushinjije akari kubihakana, kandi njye mbizi neza 100% ko Agnes ariwe watwaye iriya kamera. Agnes, waretse kundushya ko Nawe uri guhagarara ukavuga. Mani, none se waretse kundushya ukazana iyi Kuba uzi kamera? ko nawe- Wambabare ukareka kuneza shitani. Watanze kamera Yewe y'abandi. ntwara kamera, hari umuntu wambona. Waretse utaza kubona uri uruhande rwa gika bwa kabiri. Watanze kamera y'abandi. Agnes, si mujya muvuga ngo ndacecetse nditonze. Mani, reba Kuri umuntu. iyi nshuro iyo kamera igomba kuboneka, none hasigaye Reba umuntu kandi niwe wadufashije wayitwaye, tukazamuka. ibyo None reba ibintu mukore, ugeze aho wiba ibikoresho. Nazamukanye nawe. Ubu se uwa Ese kuri mu kureba Jye? Imyenda y'abandi ubanza ariwo nawe uyitwaye maze iminsi ibura. Njyewe ndavuze ngo ndashaka iyo kamera, noneho ahasigaye ntawe mbura, nta n'uwo ninginga. Ndashaka kamera kuko wayisohotse, wayisohokanye, tuyirebe yizane. Nibwo mu buzima bwa mbere wari usohotse, kuki wewe wifashe ukagenda udasezeye abantu? Si nk'ibyo byose wagenda gute? Udasezeye abantu yirukankaga. Ntabwo we kamera yawe Mu buzima yitwaye. nibwo bwa mbere njyewe nabonye n'iki kintu cyabaye kuri Agnes. Ubu se ni kubeshya? Usanga ugenda udasezeye, niki tumye ugenda Aho udasezeye? Nimuhamagariye polisi, sibyo? Nimuhamagariye RIB. Mwumva niba mwumva Agnes, njyewe nta kintu, njyewe n'Imana yanjye nta kintu ndi kwishinja. Nimuhamagare. Imana Basi. ubwo urayizi. Wishinja. Nawe urambabaje. Mbega Abanyakigali we! Ni ukubona abantu n'ibihagararo ukagira ngo ni n'umuntu muzima, kumbe ni amadorobo kinini, ni amasinici, ni ibiki? Ahubwo mushake n'ibindi ashobora kuba hari n'ibindi atwaye muri kiriya. Ukamerera reka nkubwize ukuri, ntabwo ino kamera uri agire ku izina Tanga ry'Imana kamera y'abandi, ntiyiheza. njye Ntabwo gerageza. uyiheza pe, ntabwo uyiheza. Dore ibyo mwigize, nta santimu ubu zihari. Reba igihe mwampereye. Si kubona abantu bagenda yitwaga ngo ni umuntu muzima, ngo ni umuntu. Man, ngenda kwiboneye ubipakiye hano, hasigara Ndakubwiye kamera ngo imwe. Ndakwiyamye. Hasigara kamera Ndakwiyamye, imwe wari ufite ndakwiyamye, envelope mukobwa. niyo upakiyemo. Ndakwiyamye. Ngewe nkwiboneye Nje usohoka ndakwiyamye. ahangaha. Wari wumvaga ko nta wundi muntu usigaye hano, rero twese tukiri kure. Ndi kumva mfite ijambo yo kurya. Ndakwiyamye nawe ahubwo utanga kamera y'abandi. Murambeshyera gute ngo nanywaye Umuntu kamera? w'umugore Kamera yiba yitwaye? ariba, uri umujura Uzaba ibitse mu rugo rw'abandi. Ese uragira ngo tuvuge amagambo angahe? Sinambwiye ikintu ndi buvuge basi, ngaho nsobanure ikintu ndi buvuge kuri iyi kamera y'abandi. Basi niyo Urabona ko waba watwaye niyo. utampemukira. Ubu iyi set ni njye njyenyine se? Mu bantu bose bari kuri iyi set ni njyewe njyenyine mubonye? Bose barahari, Abandi ko bagiye. batashye se mu kuki? Batashye mbere Batashye kamera zigihari. zigihari. Batashye zigihari. Ahubwo genda uyizane bakuguranire utware. Zigihari. Basi kuko utware iya- utware iya mami hasigare Yego. Utware. Hasigare iy'abandi yakodesheje. Utware iyo bakodesheje. Ibaze gutwara, ugatwara ariyo Ngaho mbwiza twakodesheje ukuri. koko. 3,500,000 ko nigenzi. Agine watanze Ndazikura kamera he? y'abandi. Abo usize hano bose urahabasanga. Mani, niba hari Ntawe ugeze n'ibibazo asohoka, kamera n'uwo yijyanye. umuntu Agire wazanye yagufasha kamera y'abandi ukabikemura koko. kugira ngo ukomeze uteze abantu. Basi ndakwinginze, wambare ukazana kamera y'abandi koko. Ese koko urisere ntabwo uyizana? Nabigiye nta kamera yanjye natwaye. Kandi uyitwaye mwiboneye yari iri Natwaye, hano. Sibyo? Uwo mukobwa uri kuvuga ngo yambonye. Umukobwa ni so. Nasohotse, nari ngeze hano hepfo, namanuka agenda ariko hari ikintu ntwaye. Ubisize he se ko bakubwiye ngo ugaruke? Ubisize he? Ubisize he? Agire basi. Gitwaye. Ndakwinginze, girira impuhwe. Basi Ngavuga girira ikintu impuhwe. usohokanye hano, usohoka usohokanye. Ubona mfite iki koko? Ubona Usohokanye. mfite iki se? Njyewe urabona igihe cyose ndabanye nawe ku matere Okay, yose ntabwo ari no ku kamera ma set, watwaye. njyewe mba kuri set. Nyine Ubona usohokanye iki hano? kangahe njye? Kevin, ko mwebwe muri Nyine ntabwo ari kamera yatwaye, nicyo wasohokanye. Nkizi nasohokanye. Nyine muri envelope usohokanye hari hano. Iyo envelope ariko natwaye. Okay, usohokanye iki Hano se bwa yari na envelope ibyo niyo nari nazanye se ngo niyo natwayemo? Usohokanye iki nyine? Njyewe uzanye ikihe gikapu se? Ko mubaje none se mubajije ngo ibyo ni ibikiri gupakira, umbwiye ngo iki? Umbwiye ngo iki? Sinimubwiye Mana y'u Rwanda, noneho bindamenya mbyerekezo. Mani, yagine watanze kamera y'abandi, mani. Agine wazanye kamera ko wayijyanye tureba twese. Yisakuriza, mumbabarire, njyewe mu magayenge. None Niba se urayimaze? niba ndayimaze iki se? Nayitwaye he? Nyine urayimaze iki? N'ahantu uri buyigurishirize We ko baraguhera. waje ntabwo nsanze kuri izi tele wigeze ubumva bavuga ko natwaye kamera? None Ibyaburaga bambeshye byose ko natwaye kamera. ibyaburaga byose se ninde Wabwize wabyishyura? Wigeze ubona se ninjye wabitwaye? Ariko ejo bundi Man, ejo bundi noneho naguze aho aho binageze utunuza aho twa batanga mikoro kamera y'abandi. tw'intuza kuko tune naguze 200,000. Ese ninjye wadufatanye? Ejo bundi natu kutugufatana no kuba hari ikintu twabonye usohokana kandi tukaba tubuze kamera ni ikindi. Ni ikigaragaza ko ari wowe Nigeze wadutwaye. ntugushinja wenda natwe niwe wadutwaye. Wowe niwe wadutwaye, Ikindi nta kintu écouteurs za Ngabire zari ziri ahangaha z'ibihumbi mirongo ingahe, ziriya bari muri baziguze amayero 29. Nazo Izo zirabura. ntuza sizabuze. Yego. Ubwo si iyo set mumbwira ngo iri kugenda iburaho ibi basi iyo mutwara n'ibyo ngibyo. Buhoro buhoro. Tinyuka kamera y'abandi. Byose byabangamira Oya. abandi, ninjye wabitwaye. Wabonye ibindi ubitwara bigahera. Bigahera, kugira ngo na kamera Nasi ihere. nabyo muri Ntabwo kuvuga ari njye wabitwaye. Urayiruka. Birakureba. Ngenda Bishobora kuba kwiboneye. twatwaye inzanira kamera y'abandi basi ibindi byihuse. Ngenda kwibone sinanjye Agende njye basi nikubone nabo kamera abandi. barakwiboneye. Ntabwo nari nzi ko uri umugore. Mani, wakubashye umuntu ugatanga kamera Ntabwo Ese y'abandi. kuvuga geni Ni bisigaye wowe muntu uri twakubonye. kunshinja ngo Yewe, natwaye kandi nabo kamera, bakubonye. nigeze Bose se ntwara. bakubonye? Nakubonanye envelope. Mami, nawe urabizi neza ko ntatwara kamera, urabizi neza izi Uri set kuntesa ngenda isemero. zibara. Mani, wikwiriza uriza Aho ahubwo ibintu utanga bigeze aho kamera rero y'abandi, ngenda ndabona mani. biri gutese nese turabigezeho. Guhamagara inzego. Vuga ahantu usize kamera Dufate y'abandi. umwanzuro rero mpeze. Nose tuvuge ko ari Siraje uyitwaye? Mpeze Kandi telefone. Siraje ari we wari usanzwe anacyura kamera. Ariko Sirajya yitwara. Yitwara Sirajya rero ate? ntahari, ni ndetse wabwiye ko Nta wundi muntu usohotse. Mwabajije Sirajya neza, urabizi. aracyahari. Igihe cyose nabayeho nigeze ntwara kamera za hano ku buryo wambeshyira? Siraje yataye umutwe, ari gushaka kamera. Kamera uyicomoka, njye nakwibonera guyicomoka ahangaha. Ngaho nimuhamagare polisi zimfunge. Mani, Niba watanze mwumva kamera. mubabajwe nuko ntwaye kamera, nimuzihamagare zizo zintware. Reka mbwira, uranunguye. Basi. Sikoze, namwe murantunguye, ntabwo nari nzi ko muri abagome kuri uru rwego. Basi genda uyitange, nta muntu Mwiriza se, uzaza. Mwiriza gute? Urareba ugasanga Aya njye marira nakwiba kuyakura kamera ngo he? imarire iki? Njye ntabwo ndi umutindi ku rwego rwo kwiba kamera. N'igihe cyose namaze kuri iyi set ntabwo naba Ahubwo nari ntabwo uri umutindi muzima, uri umutindi wavuze umwe w'umugore umwe mubi cyane. Ngiye kumuhamagara rero. Umuntu ungana Hamagara. nawe. Mani, none se watwa twamwinginze ntabwo twakoze, twafashe ngo bidahita, nta kindi umuntu yarenzaho. Mumuhamagare. Agene, ni prank. Aricomoro, aricomoro. Bitangekera. Akile, babarira rwose, yari prank. Uri kumva watwiyemeye? Zibaho, zibaho. Watwiyemeye ejo bundi, uravuga ngo ntabwo pranking ngurire. No muri filime urakina amarira najyaza kamera yawe, ndagukomye, kora hano. Yari prank. Ntabwo nkwise ubujura, ntabwo uri umujura. Kora hano, gikomangoma. Ariko rero nawe navugisha ukuri, ubundi kuki wikoze ukagenda utadusezeye? Ugenda utadusezeye, ise tugupangiye atabanguka tukugarure tuvuge ko wiwe. Ah, Agnes, bashyongore Uretse wanjye. kubeshya, yabonaga iriya Bashyongore. kamera ya mama itari gufata. Gusa ntabwo wabonaga ko kamera iteretse aha ngaha, tuvuge ko utayibonye. Byonyine. Nizere ko Kubona ibintu mutazabisohora. Kubona ko Nizere ko ibintu mutazabishyira hanze. Yabonaga hari kamera imwe, yabonaga hari kamera imwe. Akumva ko iyindi bayitwaye. Bayitwaye. None se ubu hano inyuma y'intebe ntabwo wambonaga ko? Nizere ko ibintu mutazabisohora. Ese ntabwo ubona ko wari wawitsimbye wowe? Ese ubundi wambona ute? Agile, sinkwemeje, kora hano, turaguhaye cyakwa. Kwisubiramo umujinya. Ese ko ugize Ugenda usubirakaza. Mwana, ntiwabasha no kwica isazi, ntiwabasha no kwibaka aga. Ibyo bintu byorere papa. Kirize kikarira nk'uruhinja. Yanyiyemeye ko nagajarira, uzi ko no muri Agakunda bayihagazeho. Ntazongera kugutuburira avuga ngo nagajarira. Njye musankoreye prank. Ngo namubonye ngo ayifukira muri mviro. Kamera ijya muri mvirope, ibaze kamera ijya muri mvirope. Uyu nawe ngo yamubonye. Ariko mwamwitsimbye, ntabwo kamera, ntabwo yigeze abona siraki ko ari kugera. Njyewe ntabwo nari ndi hano. Eh. Njyewe ntabwo reka nze ndebe ibintu barimo ubundi. Nari mfite ubwoba yuko ugiye kunsatura. None rero yaje aca ababona kamera imwe, aravuga ati buriya hasi. Buriya azi ko ari iyi twabuze, nta nubwo azi ko iri gufirima. Iyo abona ko siraki ari kuri kamera. Yari kugira ngo ari gufirima, Noneho ni cyane abona ko abona ko iteretse gusa. Ariko ndagukoma. Ubwo bugwa. Ko mwambonyemo nyirabishwi nyine, niyo mpamvu Mani, Ariko ataza kuza gutekereza ko twakubonyemo umujura ahubwo. mwambonyemo nyirabishwi nyine. Mani Ibintu wapi? byose mwabigize intuza. Wumva ari prank ya nubwo basi Utabirakarira. Ese reka mubaze, ubu uzongera kwiyemera ngo nagujyurire ubu se ni zose bazajya Uko baguha tucyahagije. Zajya urira, dore ibyunze. Waba twese bigiramo umujinya. Mani, mbabarira, mani, ntabwo byari seri, byari Twese prank. birakareramo. Imana yarake byatariye amasuku iyi. Noneho Jerry nawe ko kifashe kakajya karira. Akiririshwa ashaka. Nuturege intese birakayemo n'ubarimo ararira. Rero ni iki byarya? Agine, oya mani, oya, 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 oya. Agine, oya. Agine. Agine, oya, oya mani. Garuka mani, ubwire Abanyarwanda Agine, ukuntu umva iyo se. bagushinjije ubuzura Ako ubigenza. se Agine, ntabwo ibyo bivuze. Kwa Agnes bya bintu birangiza ko yababaye. Kagiye we. Tubireke ibintu, ndabona yabirakariyemo. Kuko ese birakariramo, ariko nanjye kabwiza ukuri munshijije ubujura. Simbabeshye mu buryo buzamburanka niba gupuranka kugira ngo kunshinja uburaya mukanshinja ubujura. Ntabwo ibintu mwabisohora, debe ntabwo.